Mu masaha make ashize, amafoto n'amavideo byahinduye inkuru yose. DJ Benda ntiyari akiri kumwe na Shakira, ariko noneho haravuga undi mukobwa. Ese ni urukundo rushya cyangwa ni ibihuha by'abafana? Mu byamamare, gutandukana ntibigira iherezo ryoroshye, cyane cyane imbuga nkoranyambaga zibigizemo uruhare. Ariko ikibazo ni iki: ese amafoto n'amavideo byasohotse bigaragaza ukuri? Ese DJ Benda yaba yamaze kubona umusimbura wa Shakira, cyangwa se abafana bari guhubuka bakabihindura inkuru irenze uko bimeze? Mu minsi mike DJ Benda atangiye kuvuga gutandukana n'umukunzi we Shakira, inkuru yatangiye gukwirakwira cyane ku mbuga nkoranyambaga. Nyuma y'igihe gito, Shakira ashyize hanze amafoto n'amavideo agaragaza undi mugabo, bituma benshi bakeka ko yaba ari mu rundi rukundo. Ibi byatumye abafana batangira kwibaza niba umubano we na DJ Benda warangiye burundu. Ariko inkuru ntiyarangiriye aho. Hakurikiyeho amavideo agaragaza DJ Benda ari kumwe n'undi mukobwa bikekwa ko nabo baba bari mu rukundo. Gusa ikidasanzwe ni uko abafana bamwe bavuga ko aya mavideo uyu mukobwa asa n'utabyitayeho cyane, ngo arasa n'uri mu rukundo na telefone ye, mu gihe Benda we agaragara ashishikaye cyane, ibintu byatumye impaka ziyongera. Mu gihe ibi byose byavugwaga, mwibuke ko Shakira yagaragaye muri video, bageraho bamubaza ku bya Benda akabyihakanira kure, avuga ko ntawe bihuriye na career ye, akabasaba kumubaza ku bijyanye na career ye, ibya Benda bakabireka. Aya magambo ye yatumye benshi bavuga ko yaba yaramaze gufungisha chapitre burundu. Kuri ubu hari andi makuru akomeje kuvuga ko Benda yaba yarabonye umusimbura we witwa Daisy Bianca. Bamwe bakavuga ko ashobora kuba ari umudiaspora, cyane cyane muri Suwede, ndetse hakibazwa niba koko ari urukundo nyarwo cyangwa ari inshuti gusa. Kuri ubu nta ruhande na rumwe ruratangaza ku mugaragaro ukuri kw'iyi nkuru, ari nabyo bituma impaka zikomeza gufata intera. Njye mbona iyi nkuru itwigisha ibintu bitatu by'ingenzi. Icya mbere, imbuga nkoranyambaga zishobora kongera inkuru kurusha ukuri kwayo. Ifoto imwe cyangwa videwo imwe bishobora guhindura uko abantu babona ibintu byose. Icya kabiri, iyo abantu batandukanye, si buri gihe bisaba ngo bahite basimbuzanya. Icya gatatu, abahanzi n'ibyamamare nabo ni abantu, bagira amarangamutima, bagira ubuzima bwabo bwite nubwo abantu babakurikirana. None se wowe ubibona ute? DJ Benda yaba yamaze kubona urukundo rushya, cyangwa ni abafana bari guhubuka? Shakira se yaba yarahisemo gutandukana n'ibi byose, agashyira imbere career ye? Andika igitekerezo cyawe muri comment, like niba iyi nkuru igusiga icyo utekereza, kanda follow, subscribe kugira ngo utazacikwa n'andi makuru ashyushye. Murakoze cyane.